God have mercy upon us. No. Guhura rwose, reka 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 rwose. Maze imyaka 3 nishyura neza, umwaka wa kane nibwo muzatangira muvuga ngo abana murabirukana. Nzabohereza mu bigishe, nzaya ninyabona nzayishyura. None se ubwo bishatse kuvuga ko abana banjye bazabura kwiga ngo ni uko ngo minerval ngo ntayiboneye igihe? Nzabohereza bige rwose, igihe nzayibonera nzayishyura. Muri ino minsi nanjye ntabwo mpagaze neza, ibintu ntabwo birimo bigenda neza rwose. Aya mashuri nayo nubwo twumvaga bike ariko arihuse, ntabwo ibi bintu rwose. Ha, ni 600 namwe mwarakabi. God have mercy upon us. Yariye simu yapanya se kandi noneho ko mbona yagira ngo yari amaze no kurya. We kadogo, yewe sha, we kadogo, we. Urinde umbwira gutyo? Iki kihe kibazo sha? Urinde? Yewe yewe. Urinde umbwira ibyo byanjye? Uri muzima yewe sha? Uri muzima ufite? Ako urinde uwo umbwira gutyo? Wabaye iki? Uri muzima? Ubundi ibiryo byanjye biri? Hoya, ibyo si ikibazo, ibyo si ikibazo, wagura n'ibindi. Bya byisho, reba ibiryo wawe wabiriye. Byari amezi ibiryo byanjye. Ikibazo si ibiryo, wanyweye ibiki? Reba ibiryo Ko muri byanjye aya wabiriye. wasaze. Wabiriye ibiryo byanjye biri amezi ibyo Umva, tuza. byanjye. Tuza tuza tuza. Urameze Tuza, ibyo ibiryo twagura byanjye. n'ibindi. Ufite ikihe kibazo? Njye nta kibazo. Uri muzima? Njye ndi muzima, nta kibazo mfite. Abo amezi ibiryo byanjye bigiye he? Njye urame ibiryo byanjye abona bigiye, njye yayuzuye noneho uri Mu rugo se, mu rugo ni he? None se sha, wageze hano ryari ko muri ajya ngo? Ibyo ntabwo bikureba njyewe. Ahubwo ibiryo byanjye ku isahani yaruzuye, mbona idacaza. Ahubwo mwe muri n'abajura, mwe mwanyibye n'ibiryo. Nta soni, ibi ni Wowe wa marine, Iyi ni wanyibye ibiryo, wanyibye ibiryo wa marine, wowe uri marine. Biradutera indwara. Uranyibye Tuza. ibiryo byanjye. Tuza nguhe ubufasha. Yo kanjugunya n'ibiryo. Tuza, haguruka nguhe ubufasha. Reka, mwe muri namwe abandi b'abajura. Muri Haguruka abajura, nguhe ubufasha vuba. mwe muri abajura. Haguruka. Ahubwo njyewe uri kumagutsa, njyewe njyana he? Niko. Uri kumagutsa, njyewe njyana he? Ufite ikihe kibazo? Ni namwe muniga mwe ibiryo byanjye ukuntu abigurishije. Tuza, niko najya ngo wahuye n'ikibazo, banza wasaze. Wowe wanabyibye ibiryo. Tuza sha, tuza we petit, tuza ngufashe, tuza ngufashe, ariko ufite ikibazo. Ibyo byaye ko wabijugunya. Oya, ibyo biriya byagiyemo microbe. Ushaka kumfasha? Ufite ikihe kibazo? Urazi buriya guhabara agatine karindwi. Tine n'ibiki? Tineri. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Tineri neza, buriya Kaje. Oya, ngo ni mutwe kumva tubona. Wowe kugura makakore. Makakore. Bakoresha mu mamodoka. Oya, wowe ntabwo wumva ko ariko wowe. Kagura ngahe? Akagura amafaranga 500 kakore. Ibyo kuko numva ari byo bitishe. Oya, ubinyishe. Uracyari muto mwana. Oya. Tuza. Oya, ntabyo. Yari igiki imbere y'Imana? Ngambwira. Nose watega amatwi? Ntega amatwi kugira ngo unywe satani. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we. Marine zinywa byangiza Oya, mu mutwe. bya marine byo kunyangiza njye nawe. Biriya bintu ntabwo ari byiza, mbwira ikindi kintu kitari ibyo bintu kiri Njye serious. nshaka kore. God have Reka reka, ibyo mercy bintu upon us. biriya bintu ni bibi Ngo cyane. nawe biba agatine. Tine ni ibiki? Nimanye agatine njye ni agatine. Tine na nini? Tine bikore wowe. Oya, ngiye kukugurira basi se nicyo ukeneye ku buryo wava ku muhanda, ku buryo ntazongera kugusaba ibyawe? Nshaka kore. None si ubwo bwa mwana we, uri kumva ibintu uri kuvuga ko ari byo koko ngo Njye ushaka? ibintu uri kuvuga njye nibyo njye. Basi nimba ushaka koresha, ufata inzira tugende mu rugo, njye Mu rugo, mu rugo ari nganga, njye ndagiye mu rugo ngana. Ahangaha ni naho Nje nijoro. ngo ureba wowe ngangi yanjye, iyo ngangi yanjye. Ngo ushaka kuvuga ko niba nijoro aha ngaha uri buryame? Aha ni heza, hano hatwaye abona aho hano habaye iki wowe? Aha ngaha uraharara mpaka na nijoro? Aha ngaha njye bamaze imyaka 17, 18. Mbese ubwo muri make ufite ingahe? Njye mfite imyaka 20. Kuva imyaka 4 uryama aha ngaha se? Njyewe ego, ku njyewe hano aha ngaha niho iwacu. Wowe urashaka kunjyana njye mbagakore ibintu bizibuze mu byo bose. Akantu ujya wumva wowe mwarerewe ntushona se kumanza Sinibiki kandi ngibi nibyo byakwangije. Akuriki aka bosi aka inyanya z'imbwa z'aba bosi, wewe ushaka kudukwa imihanda mwebwe, mwe murashaka kudukwa imihanda, ariko manza wumva, ariko manza wumva None se akantu shaka kujyane ngo neza, ariko Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Manza naguteye umurongo se, njye tujya imihanda bigoye, none uri kwangiza imihanda, inyana z'imbwa z'ababosi zangiza God have imihanda. mercy upon us. Urakumva gute se? Ushona Ndabona reka nkubwire rero. Ibintu leta nayo igomba kumenya, ntabwo abana b'imyaka 10 n'ingahe ibi ntabyo rwose. Leta igomba kumenya ibi bintu. Abana ntabwo abana b'imyaka Umuntu wese 13 satani bazajya biga mu reka mbwire muhanda. satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Gufotoresha ikono nabikunze. Ibintu ntabwo byaba ari byo rwose. Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ibintu rero tugomba kugikora bo. Reka ngusigire udufaranga rero, ugire uko wibwira, kuko ndi kubona n'undi waripfiriye nabi. Ibi bintu ndaza kureba uburyo nza kugukura kuri uyu muhanda. Umva noneho ko ugize ubwenge n'ababosi b'imihanda ubundi mubaye mugize ubwenge kanya no kwibana Harya nta telefone wawe. Ugiye kwibana n'agati neza.